Ndahumirije ndakubona, nkangutse ndakubura, mukundwa ndakabakaba ngo nkubone, nibuka ko ndi kure yawe. Burya amatage yakuntwaye nkajya kure yawe mu kazi, ngo nzagaruke nkukunde, aho nagarukirije nzahahere. Burya mukundwa nibutse ko nagiye ntagusezeye umunsi ngenda, nagiye niruka ngo imodoka itansiga, ariko noneho urukumbuzi ni rwinshi, nibuka nkanakumbura umunsi ngenda, byibuze iyo nkubona nari kuguhobera, ubu nkaba mbigenderaho nkaba numva ntuje. None ishusho yawe ntikimva mu maso, buri munsi ndara nkubona, buri minota 3 yose itambutse umunota umwe ushira nkutekereza. Si njyewe uzarota ngarutse ngo duhurire mu mpinga y'imisozi iwabo w'abatashye hamwe dukura abana, bityo nongere nkusekere, nkwicire akajisho nawe ukanyicire, nkusekere nawe ariko unsekera. Nuko nkaguhobera nkakongorera uti je t'aime nawe uti je t'aime aussi. Mukundwa nkumbuye ibihe byacu byose, dutemberana agatoki ku kandi, umutima umwe ku wundi. Mukundwa twibukiranya ibihe byacu byatambutse, dutekereza n'ahazaza hacu heza, bityo nkahagukumbuza nawe ukahankumbuza. Nubwo urukumbuzi ari rwinshi, ndara nkutekereza amanywa nijoro, nkaguhamagara sinkubone. Aho ndi kure ntabwo byoroshye, ariko urukundo rwanjye ruracyari kuri wowe, ijisho ryanjye riracyari kuri wowe. Buri munsi nitwara nk'aho undeba, naho waba udahari nitwararika nk'aho undeba, ngo bityo ntazakora amakosa nkahemukira umukunzi ntarabitekereje. Nagusezeraniye urukundo rutazira amakemwa. Ni koko mukunzi ndagukumbuye, erega wambaye hafi igihe cyose nagushatse, wampaye urukundo nifuje, unyibagiza ibibi byose natambutsemo. Abambabaje bo sinkibazi, uko nari mbayeho mbere yo kukubona byo sinkibizi. Niyo mpamvu nkukumbuye mukunzi, ubu nanjye aho ndi gukora ntikoresheje ngo nzagaruke ndi umugabo uhamye, umugabo utamwaye na hamwe, wa wundi wishimira, umwe wifuje kuzabona mu bukumi bwawe. Nongere nkwibutse isezerano naguhaye ry'urukundo rudasaza kandi ruzahoraho, urukundo ruzakwibagiza ahashize hawe habi, aheza ho uzahakumbura iteka, ariko nanone nzagukumbuza aheza hanjye nawe tuzakundana imbere bose bakatubona. Rwa rukundo baburiye ku bandi bakajya barudusangana njye nawe turufite, nkukunda nawe unkunda, uri uwanjye nanjye ndi uwawe, tukabana akaramata. Tugashima Imana kubw'urukundo rwiza yaduhaye, kandi tukayishimira kubw'imbuto z'urukundo izaduha. Imbere yacu ni heza. Mukunzi nari mfashe aka kanya ngo nongere nkwibutse ko ngukunda, burya nubwo ndi kure n'ubundi nditwararika nk'aho uhari, nkitwara nk'aho uri kundeba, ngo hato ntazateshuka nkakora amafuti, bityo nkazababaza umukunzi wankunze ntacyo ngira, akankundana n'ibyanjye byose, ubwo navugaga ko ntacyo mfite akanyereka burya ko mfite byose. Burya koko ngo kuba ufite umutima ukunda nta kindi waba udafite, kubera ko byose bizingiye mu rukundo. Ni wowe wanyibukije ko ndi umugabo igihe nataye icyizere, nanone unyibutsa ko ndi umunyembaraga ukomeye, igihangange mu rugo rwacu. N'igihe wampamagaraga mukunzi, nitabiraga igihe ngo hato utambura ugashaka undi ukuba hafi, kandi narasinye kuzakubera hafi, nararahiye kuzaba hafi yawe iteka ryose. Ariko nanone nkibuka igihe njye naguhamagaraga, witabaga udasamara, udaserera kandi useka mukunzi. Ndahari siniganda, shongore rugina baririmba, mugabo undutira abandi, icyogere mu bata imfura mu rungano. Uti ndakuzi witwa mukunzi, wa wundi uzankunda iteka ryose. Uti ngorabahizi umwami aharaye, nsanze zihangaje zirimo inyange idahangarwa ya Rwampabuka icuranye impamagazo y'ikirenga. Uti enda ngwino bambe rukundo rwanjye, nkukunde kandi nkukundisha abandi, urukumbuzi ni rwinshi, nanjye ndagukumbuye rukundo.